nawe waba umutagatifu. Erega nicyo wahamagariwe. Niki twakwigira ku batubanjirije? Ibuka igihe ubatizwa. Kuva ubu no mu bugingo bw'iteka ubaye urugingo rwa Kristo, we musaserdoti, umuhanuzi n'umwami. Ngaya amagambo wavugiweho. Muri batisimu wagizwe ikiremwa gishya, wambikwa Kristo. Ese itara ryawe riracyaka? Ese umwambaro wawe urakererana? Humura, garukira Imana. Abatagatifu n'abanyabyaha bababariwe. Akira Kristo. Ikiganiro ibirari by'ubutagatifu mukigizwa na Beata Mukarusanga, umukristo wubase urugo. Bavandimwe mukuru iki kiganiro ibirari by'ubutagatifu Kristo Yezu akuzwe. Mu minsi ishize nabaganiriye ku mubikira utaratangira no kujya mu nzego z'ubutagatifu, ariko bivuga ko urubanza rwo rushobora kuzaba gutangira uyu mwaka cyangwa umwaka utaha. Umubikira witwa Maria Wilhelmina wa Rozari Ntagatifu harashyizeho komantere aravuga ati ariko ababikira n'abapadiri abihaye Imana gusa nibo baba batagatifu. Namusubije nti hoya, twabonye abana b'Ubugande bahari abarayiki ndetse n'abana ingeri zose. Tuzi ko no mu Rwanda harimo imanza zatangiye ziganisha muri izo nzego z'urugo rwa Rugamba Sipiriyani, yewe n'abandi benshi tuzabona mu minsi iri imbere. Rero ubutagatifu ni ubwa bose, nubwo kenshi dukunda kubona bamamaye ari abashinze ibigo by'abihaye Imana baravugwa cyane, kandi koko ntawashidikanya ko wenda ashobora kuba ari nabo benshi koko mu by'ukuri kwitagatifuza uri mu rugo ushaka kuba bikomeye hari kurusha. Ngira ngo niyo Pawulo yanditse avuga ati mu by'ukuri umuntu ashatse aba yigabanyijemo kabiri, kandi mu gihe yeguriye Imana we aba yirundira Imana yonyine. Rero ngira ngo izo mvune zacu hari zidusigamo zizuyana kenshi mu purgatori. Ntabwo duhita tugira ibikorwa by'impangare bituma turitaha tutabanje kujya guhongerera. Ntekereza yuko ibyo ni indezonoma zanjye, ariko ntekereza yuko ahubwo hari n'abandi benshi cyane baba barayiki mu nzego zose bari mu ijuru b'abatagatifu, wenda batanditse no muri ibyo bitabo ngo bazamurwe mu rwego rwa ritari tubabone, ariko abatagatifu ni benshi cyane. Bazaturuka ngo Iburasirazuba n'Iburengerazuba, Amajyaruguru n'Amajyepfo, niko mu byahishuwe handitse ngo bajye gusangira ku meza ya ntama. Rero niyo mpamvu nateguye ikiganiro kigaragaza ukuntu nyine hose mu Iburasirazuba, Iburengerazuba, ubwo tuvuye muri Amerika kwa Mama Maria Wilhelmina washinze umuryango w'ababikira, tugiye mu murayiki warwanye urugamba rukomeye rwo kubohoza igihugu cye kubera ubuhanga yari afite umwenjeniyeri mu bya nucléaire. Yari umudemo yabaye yakoze igisirikare igihe gitoya muri Libani. Ngiye kuganira ku muntu witwa Raymond. Namumenye vuba ngaho kubera ikiganiro narebye kuri YouTube cy'ubuhamya bwe, ndavuga ngo ntabwo nabyerana, ngomba kubibasangiza namwe abashaka kwirebera icyo kiganiro mukakireba. Ndaza kuba muri comments za kubashyiraho link ya channel nabibonyeho, ariko hari n'ubutumwa burambuye yaje kugenda agira buri mwaka kubera ko abonekerwa nande rero na Mutagatifu Charbel Macluf. Ngira ngo mbatera amatsiko mu butane tuzaganiraho, ariko uyu munsi ndashaka kubaganiriza ku bitangaza arimo bibera ku mugabo witwa Raymond kuva mu 1994 kugeza uyu munsi. Buri mwaka hari ibintu bimubaho bigaragaza ko rwose Imana imudufitiyeho ubutumwa arimo atugezaho binyujije kuri Mutagatifu Charbel Macluf. Reka mbavumbye gato kuri uwo mutagatifu mbatera amatsiko. Mutagatifu Charbel Macluf ni umutagatifu udasanzwe n'umunyabitangaza bikomeye cyane. Nk'ubu ngubu amaze kubarwaho ibitangaza 33,000 by'abantu yakijije indwara. Harimo ababaga bagasanga ere mu bitaro, gasanga muganga aza kureba ahari hari ikibyimba tuvuge nyuma ari cya kanseri cyangwa iki, agasanga harabaze haradoze neza, bakayirwa bikoze. Babaza umurwayi ati nabonye umugabo warambaye gutya na gutya ubwanwa burebure umeze nk'umunaki niyo wambaze. Harimo abo yakijije indwara nyinshi cyane zitandukanye. N'umutagatifu cyane cyane uzwi cyane mu buryo bwo gukira mu bitangaza byo gukira indwara kandi indwara zikomeye.
uyu ni umutagatifu wo muri kiliziya bita maronite, ni abagatolika bo muri kiliziya y'uburasirazuba, catholique orientale, donc muri proche orient, ariko bunze ubumwe rwose na Roma ku buryo bwuzuye. Wenda kimwe mu bibaranga ni uko wenda kidasanzwe tutamenyereye ni uko bamwe mu bapadiri babo bashobora gushaka, abandi babishaka ntibashake, muri abo batashatse nibo bavamo abasenyeri, bigenda kumera nk'aborthodoxe. Rero uyu Raymond nawe nyine urumva no muri Libani, kiliziya muri Libani ni kiliziya nyine ifite uwo mwihariko w'uko yunze ubumwe na papa ku buryo bwuzuye, ariko ikagira n'imihango yayo yihariye na liturujia inyuranyeho gato cyane na liturujia asanzwe tumenyereye. Rero mu gihe uyu Raymond yabonye icyo gitangaza cyamubayeho mu 1994, nagira mbanze mbabwire yuko nyine nk'uko nabivuze mbere, yabanje kuba ari umuntu usanzwe rwose wibere mu buzima bwe, ufite umugore, abana, akajya ku rugamba akarwana, cyane cyane urugamba rwabaga ari urwo guhoboza igihugu cyabo, kubera yuko Turukiya yakunze kukigarurira, kandi regime yabo uburyo ubuyoboye ari ibya kiyisilamu, ugasanga babangamiye ubukristo bwo muri Libani. Rero ugasanga abakristo wafashe iya mbere mu kujya ku rugamba kugira ngo bahoze igihugu cyabo, bagire ubwigenge bw'iyobokamana. Rero byamugendekeye gute? Mu by'ukuri hari mu ijoro ryo ku itariki 10 z'ukwa 11 mu 1994, arabivuga ati nk'uko nari menyereye kari akamenyero ke, nuri musozi njya gusengera mu buvumo Hermitage, mu buvumo bwa Mutagatifu Charbel. Hari monasteri y'abamonaki yundi yinjiye asangamo, ubwo rero ngira ngo ni naho ashyinguye. Rero ibyamubayeho byahinduye ubuzima bwose. Muri iryo joro yacanye buji uko bisanzwe, arapfukama arasenga, ariko agitangira gusenga ngo agiye kumva yumva mu kanya nk'ako guhumbya, ageze ahantu atari yarigeze agera. Aturumvise ibintu byose bihagaze, bimera nk'ibitakiga, sinari nkibona za bushi nari nacanye, sinumvaga yewe naho mfukamye, sinabonaga ibiti, yewe sinari ncyumva n'umubiri wanjye. Ubwo ibyumviro byanjye ntari narigeze ngira birabyuka biza muri njye. Numvise ngo siko n'urumuri rwinshi cyane runyuzuye kandi rusa ukwarwo. Ni rwinshi cyane kandi nanone rutababaza amaso, rutabangamira kureba. Rwari rutuje, runyorotse, rukomeye kariho kandi ntiruguhume, rukanganza wese. Numvise kandi nk'agakungugu karimo kaguruka muri iyo nyanja y'urwo rumuri rutagira uko rusa. Numvise ntwawe, nari imbere y'uriho. Mu gifaransa bavuze ngo j'étais devant l'être. Numvise ntwawe ndi imbere y'uriho. Numvaga namizwe n'urukundo rufite ingufu nyinshi, kandi nanone runze ubumwe n'ibyaremwe byose. Nuko ninjira mu kiganiro gitangaje, nganira n'uwo uriho, urumuri rubengerana. Ku buryo budasanzwe twaraganiraga ku buryo bitakeneraga ko mbumbura umunwa cyangwa nawe awubumbure. Mbese nkamera nkaho ndi gusoma mu mutima we naho agasoma mu mutima wanjye. Cyari ikiganiro d'esprit en esprit, kwari ukuganira nta magambo, ahubwo ari ukumvana. Byameze nyine nko gusoma mu mutima. Nuko ati nabwanye nahise nibaza aho ndi, nuko uwo nguwo turi kumwe amvugishiza muri urwo rumuri. Numvisemo ubusendere mu mutima wanjye, umunezero utagira uko ungana, mbese umunezero utagira umupaka. Numvise ndi koga mu nyanja y'urukundo ntagereranya n'urwo nzi hano ku isi. Rwa rukundo nyamana, nicyo gisobanuro cyonyine nabiha. Nuko urimo arambwira ati ni njye. Numva ribaje ati se mama ndi hehe, ndi mu biki? We ahita amusubiza ati ni njye. Avuze niyumvishemo ko asanzwe nzi, kandi ko tumenyeranye, ko anzi kuva najya mu nda ya mama, ko kandi nanjye muzi. Numvise iryo jwi ndizi, numvise icyo kiganiro ndi kumwe n'umuntu dusanzwe tuziranye, ariko nyamara umuntu utari umuntu usanzwe. Nese ntekereza
ngo ndashaka kwigumira hano. Naho rwa rumuri uri muri rwa rumuri aransubiza ati buri gihe ndi hano kandi mba hose, ndi mu gihe no hanze yacyo, ndi ahantu hose no hanze y'ahantu. Je suis dans le temps et hors du temps, dans l'espace et hors de l'espace. Urumva ko nta wundi ni Imana. Muri ako kanya Raymond yahise yumva ikimeze nk'ubushyuhe ku kuboko kwe, ariko ntiyabyitaho kugeza ubwo ishati yari yambaye itose. Ubwo ibyo birangiye nibwo ahise yumva yongeye arapfukamye, agiye ko nabona ngo burya bwose za buji zashonze zashize, akantu yumva kamubayeho nko guhumbya, asanga mu by'ukuri ku isaha ni ikiganiro cyamaze amasaha 4. Urumva yaratwawe, aragenda wese ashengerera uri muri urwo rumuri. Bavuze make ariko urukundo yari arimo rwaramutwaye, mbese yarageze mu gukontampla, mu kurangamira. Mbese byabaye nka bya bihe kuri taboro Petero na Yohani na Yakobo Yezu abajyana ku muhinga musozi wa Taboro, hanyuma ariganira na Musa na Eliya iby'urupfu rwe, hanyuma ngo bagatwarwa. Akavuga hanyuma Petero ati twigumira ahangaha duce ingando imwe yawe. Donc ibyo murabyibuka mu ivanjiri yanditswe na Yohani, nako no mu andi mavanjiri ndumva bigiye birimo. Ubwo mbese nibuka mu ivanjiri ya Mariko ko ariho ahubwo bitomoye cyane. Ubwo rero n'uyu nguyu Raymond niko byamugendekeye. Noneho akimara kubona ko buji zirasizimye, uburyo bwose buji zashize, uburyo bwose hashize amasaha 4 yatwawe, ariko arongera arigarukaho. Ako si ibintu bibayeho kuko narotaga. Noneho mu gihe rero yakibyibaza, ibyo nibwo atangiye kumva utujojoba mu ishati ye. Hanyuma ntiyabyitaho, yatse imodoka arataha. Ariko bigeze mu nzira ngo arahagarara arareba, asanga azinga nyine ishati, asanga yahiye mu by'ukuri, ikiganza kimwishushanyijeho nk'uko mubibona kuri iyi foto. Ariko umutima ngo yumva arabyemeje, umutima wari convaincu yuko ari Mutagatifu Charbel wamukozeho. Hanyuma bwari ubushye ariko butababaza. Hanyuma icyo gihe rero yabaye umuhamya w'ibyamubayeho. Hanyuma atangira kujya atanga ibiganiro bitandukanye ku mbuga zitandukanye, ashinga n'imiryango y'abarayiki bibumbiye kuri Mutagatifu Charbel kugira ngo abafashe mu rugendo rugana Imana. Yabigeretse umugore we. Amaze kubigereka umugore we nibwo yamubwiye ati ariko ibi bintu reka tujye kwa muganga. Bagiye kwa muganga, muganga arapimye aravuga ati ntibishoboka, ati se ubu bushye kutari kubabara kandi ndeba bwageze kuri ari dogere ya 3, nubabare bukabije. Ndamubwira ati oya, ati nyine nibirishushanyije gusa, birimo biraswenta, birimo birazana amazi, ariko ububabare nta buhari, ntago ari ububabare bukanganye. Ndago se ntago ushaka ko nkutireta mbivura mupfuka? Ndati oya, ati byihorere. Nyuma y'iminsi 5 hari hatangiye kuba inkovu. Reka wenda simbuke, wenda abazi indimi zitandukanye muzabyisomera, ngane ku butumwa icyo gihe ngo Mutagatifu Charbel yahaye mu ibonekirwa ryakurikiyeho. Nyine Mutagatifu Charbel yamuhaye, ntago handitseho umwaka n'amatariki, ariko ngira ngo n'ubundi ni muri uwo mwaka, kuko buri mwaka agenda amubonekera 1 cyangwa 2. Amaze kugira message zirenga ngira ngo 16 kuva icyo gihe. Simpamya niba ari buri mwaka, kurumva byagombye hari bishize imyaka 30, byagombye kuba ari message zigera kuri 30. Ariko ngubu aho nasomye nahise njya gushakisha ku mbuga zitandukanye aho ashyira ibyo yaganiriye na Mutagatifu Charbel, sanga message 16. Message ya mbere niyo ngiye kubaganirizaho, niyo ngiye kubasomera. Mutagatifu Charbel yamubwiye ati mbere ya byose habanje urukundo, byose byabayeho kubera urukundo, nta rukundo nta cyari kubaho, ari ibiriho kuva mu ntangiriro, ari ibiriho ubu, ari n'ibizabaho kera, imizi y'isi, ibituma izenguruka, isanzure, byose biriho kubera urukundo. Byose kandi nibirangira hazasigara urukundo, ibitari urukundo byose bizashira, ibiri hanze yabwo byose bizayoyoka. Imana ni urukundo, Imana ni ukuri,
Imana n'urukundo nyakuri. Isi ni iy'Imana. Isi y'Imana ni isi y'urukundo, ni isi y'ukuri, kandi nta kuri kubaho kuri hanze y'urukundo. Umuntu anezerwa gusa mu rukundo, kandi aho ageneye kuba ni mu Mana. Muntu yaremewe Imana ni umwana w'Imana. Hari inzira imwe igana ku Mana, kandi iyo nzira ni Kristo. Kristo ni urukundo nyakuri rwigize umuntu. Niwe tangazo ry'ukuri k'ubuzima, kandi niwe ugeza abantu ku Mana. Muntu wese uri ku isi agomba kunyura iyo nzira. Nimwumve yuko Yezu koko niwe nzira, ukuri n'ubugingo. Mu by'ukuri nibyo Mutagatifu Charubert ari kubwira Raymond, ariko ko tuba twabyibagiwe, ngira ngo ijuru ribaryohereje uyu muntu ngo abitwibutse. Iyo umuntu ari mu rugendo akenera impamba n'intwaro yo kwirinda. Impamba ikenewe mu rugendo rugana Imana ni urukundo rwonyine, niyo ntwaro ikenewe. Urwo rukundo rugomba kubumbatira abantu bose rudategereje inyiturano, ntirugire umupaka, kandi rudashingiye ku kintu na kimwe kitari Imana. Uko niko Imana ibakunda. Namwe rero nimukundane bamwe ku bandi muri urwo rukundo nyarwo, urukundo rw'Imana. Ntawashobora gutanga urwo rukundo kubwe, ahubwo arukomora ku Mana muri Yezu Kristo, kugira ngo muri we rumwuzure, rusendere roho ye. Hanze y'urukundo rw'Imana ntabwo wabona urukundo ukunda abandi. Niyo urubakunze ruba rutuzuye, ruba ari igicagate, cyangwa se ahubwo ari urw'akavuyo, aho kugira ngo rubatagatifuze ahubwo rukabangiza. Urukundo nyarukundo ruva ku Mana. Agiye kutubwira inzira rero kugira ngo tugire muri urwo rukundo. Aravuze ati, ibyo bishoboka mu isengesho. Isengesho niryo ryonyine rituma twakira urukundo rw'Imana Data, soko y'urukundo, binyuze ku Mana Mwana Yezu Kristo, urukundo rwigize umuntu. Kandi urwo rukundo ni Roho Mutagatifu uva ku Mana agatura mu muntu. Nimusenge mwakire urwo rukundo, mubashe gukunda abantu bose mudashyiraho imipaka, nta nzitwazo n'impamvu mugendeyeho, nk'uko Imana ikunda. Ubwo rero nibwo muzahinduka abana b'Imana. Muntu yavuye mu mutima w'Imana, kandi niho yagenewe gusubira, mu mutima w'Imana. Reka wenda dusesengureho gatoya. Iyo tuvuze ngo Imana ni urukundo, twibuke yuko Imana igira kamere nyinshi cyane, zitagira iherezo, nyinshi cyane. Kandi buri kamere, nk'uko twakunze kugenda tubiganiraho no mu bindi biganiro, buri kamere irihagije, kandi inejeje Imana. Kandi none iyo kamere igasenderezwa, navuga zirasobekeranye, nubwo buri kamere yihagije, ariko nta kamere ibangamiye indi. Navuga ngo zirasobekeranye, kandi zose zuzuza ubwiza n'ubuhangange n'ikuzo by'Imana. Rero tuvuze ngo ubwiza, urukundo, impuhwe, ubuhangange, ubuhanga, ubwema, n'ibindi byose bigize Imana, biranga Imana, muri yo mwimbere, muri yo byose mu by'ukuri bisendereye urwo rukundo rw'Imana. Urwo rukundo rw'Imana ugasendera ubwo bubasha bwayo, gutyo. Hano Mutagatifu Charubert yabaye intumwa y'urukundo. Imana aratubwiye ngo Imana ni urukundo. Hanze y'urukundo ntago tuba turi mu Mana. Wenda umuntu yari gushakisha urukundo rw'Imana ntarubone iyo Yezu aba atarigize umuntu, iyo umwana w'Imana nzima Jambo aba atarahindutse Yezu Kristo ngo aze ku isi avuke anyuze kuri Bikira Mariya. Ngira ngo ikimenyetso ntasubirwaho na gato cy'urukundo rw'Imana ni uko yatanze umwana wawe akigira umuntu, akabana natwe, tugasangira byose uretse icyaha, ndetse akanadupfira, akaduha Ukarisitiya, akaduha amasakaramentu, akaduha Kiliziya, akaduha byose, akaduha n'umubyeyi we. Niyo mpamvu rero njya mbona nta rwitwazo dufite na rumwe tutajya mu ijoro. Ntarwo pe. Ibyo twagombaga gukenera byose Imana yarabiduhaye, kuva iturema mu ishusho ryayo, ikaducungura, ikadutunga n'uyu munsi. Ese
urashaka kwambara amababa ya kagoma yatuma uguruka ukajya muri urwo rukundo rw'Imana? Yewe muntu ujya mu misa bikarangira aho gusa, shaka akanya upfukame kenshi imbere atabinakura, ushengere urwo rukundo rw'Imana, winjire muri urwo rukundo rwahindutse ifunguro uhabwa, maze ushengerere. Uko ugenda ushengerera kenshi kenshi kenshi, urukundo rw'Imana ruzaguhindura, usange hanze yarwo ko nta buzima ufite. Koko rero umuntu atera intambwe imwe ashakashaka Imana, izindi zisigaye akaba ariyo izitera. Kandi urega niyo yadukunze mbere, icyo twebwe turi gukora, dusabwa gukora ni ugusubiza, ni ugusubiza, ni répondre, ni ugusubiza urwo rukundo, ni ukurwakira. Ariko mu by'ukuri niyo yatubanje. Rero nta rwitwazo dufite bavandi. Turimo turegereza umunsi mukuru w'abatagatifu bose. Nagira ngo iki kiganiro kibinjize gatoya mu kwifuza ijuru. Akundi buriya mu ijuru tuzakora iki? Mujya mutekereza ubuzima bwo mu ijuru? Mujya se mutekereza muhifuza? Ejo ndi hari umuvandimwe twaganiriye kuri telefone, twari dufite ibindi turi kuganira ko twibona turi kuganira icyifuzo dufite cyo kujya mu ijuru. Noneho arambwira ati itekereza ko mu ijuru tuzaharangamira impuhwe z'Imana, tukayishimira ko tugira impuhwe tutari tubikwiriye tukaba turiyo. Nanjye namusubiza nuko ngiye hari ikindi kizanryohera. Ntago nzaryoherwa no kurangamira Imana gusa, kubera yuko Imana nyine byose umuntu ashobora kurangamira, ariko no guhindukira gatoya, niba bishoboka guhindukira mu ijuru ugahita ubona umutagatifu runaka uje wabaye igisubizo kuri kamere runaka y'Imana, tuvuge kamere urukundo rwayo nka mutagatifu Charbel uyu nguyu ugurumana. Nzabaganirizaho muri kindi kiganiro mukumva uburyo yabayeho n'ibitangaza yakoze n'ibyo agikora. Ukongera ugahindukira ukabona Padre Pio mutagatifu ukonye wagiraga urukundo rw'Imana kiri ku isi, ku buryo bamushyiramo igipimo agasanga muri za 60, umuriro wundi ugarukira kuri 40, ngira ngo na kabiri sinzi nagera kuri 43. We bakazana ngo igipimo cy'indogobe, igipimo cy'iki, urukundo rw'Imana ukanamutwika physically akabyumva. Rero ukongera ukawuhindukira mugani Mama Faustina mu mpuhwe z'Imana, ukongera ugahindukira ubona babandi bahongereye ubutabera bw'Imana, banejeje ubutabera bw'Imana, basabira zo mu purgatoire ku buryo budafatika. Ukongera ukabona babandi batraduije, bagerageje kuba mu rukundo rw'Imana, bakora ibikorwa by'urukundo ku isi nk'aba Teresa we Calcutta. Tukongera tukabona abandi. Umva, mureke tuzajye mu ijuru, kuko nicyo twaremewe. Kandi nutagiye ntabwo twaduhesheje Imana ikuzo. Guhesha Imana ikuzo nyabyo ni ugusubiza urwo rukundo rwayo, tukinjira handi hadutegereje, handi twavuye, ko mutagatifu Charbel bitubwiye, niho n'uri tuzasubira mu mutima w'Imana, mu Mana nyir'ijuru, mu Mana ndani. Hari n'ajya avuga ngo mu ijuru ngo babonyeyo ngo ibiti, ngo bajya gusoroma ngo ibiki. Biriya byose ni ibishushanyo bavandi. Ntabwo mu ijuru ari muri paradizo y'ibiti n'ibimera n'ibiki. Mu ijuru ni mu Mana nyirizina. Ibyishimo nyabyo byo mu ijuru ni ukwinjira mu Mana, kuko nta kiruta Imana na kimwe kibaho. Ibyishimo byose biri mu Mana nyirizina. Hasingizwe Imana, abamarayika n'abatagatifu bayo.